Burundi b'inkenekene hagati y'amahembe yameze amanoni, yameze amashinge ku majosi abiri, kandi ntasha zayaritse ku masoro. Ariko sinoni niri igitaramo, nta nubwo nohogoza umuryango, nta nubwo nobaninira naje. Ururimi rwavuze inka ntiruhuga, akanwa kanyoye amata ntikagaga. Nigeze nimurira inka mu bigogwe, nuko zigeze kwa Nyangezi zirakina, zirya ibisitariya byakururumbye. Icyakaba kimani kimararungu zihura na Dariyo w'umuzungu, vugije ihoni ivuza igishengo, birinduye metode negamira urusasa, natira ingozi muratira amagayaye, mpera niyambaza rugango na runiga mpunzi, maze mbona ibibamba biratebutse, rya soko ry'ikivuye zirarisesa, ibyanya byakuze zirabiroha. Zakirana n'umugore mu gashamba, ugenda uzabwirire na Ndabarinze wa wundi wo mu Batwege, ntakangurire kugwindoha yarutazoza ibyarira inyabiziriko nk'inyarugarama, bagashuruza mu muhanda. Ariko icyampa ngakobwa nkamugira ingabo, nimara nkamukingira abanyendereza, na nyina bamubyaye agatega urugori. Njyewe ndi umushingiri, ndi umugamba, ndi n'umushingiri, ndi umuceca, ndi n'umusonga, ariko ndaje rugaragara neza, ndaje rubonekana ikindi kera rugamba umusangira agenda umuje inama nawe iwacu. Ariko ndaje semba inenge nenge, ndaje semba intege y'intore, ngendererwa n'ingenzi genzi zikambera, ndi nyamubendura zibonanye, ndi nyamugazo nk'igitugu igituza kizirasanira. Mubyeyi wanjye akiri inkwiye y'isho ryawe, uragasazana amata ku ruhimbi, urakoze cyane. Yampindukiye yabonagiye iwacu, ariko uraho rekaje wanjye zabasaba ihirura zizi zirimo rujyana gugunda rukeba, urya nagonkererwa impanda by'ibyurukira nikayotse nyina irahaga maze irarambuka mu ndiba inkenekene. Burya urahazi kuko ibiyongwe ahantu narahiwe ni ngomba migo, burya nkajya mpajyana na Rugemambuga nzizi byagiranye na Roti ku rusasa, igihe bukeye ari mu gitondo nanga kuzimurana igihunga, ahubwo nazimuranye igihumbi. Burya kimwe cyo kwamurura abanyabibando, ngo mbone uko nihari inzoga ibirara, ejo batazanya karoti yanjye nkabura icyo ndatira abanyabigogwe. Ariko ndaje rugaragara neza, ndaje rubonekana ikindi nkera rugamba umusangirangendo mpuje inama nabi wacu. Ariko ndaje sema inenge nenge, ndaje sema intege y'intore, ngendererwa n'ingenzi ngenzi zikambera, ndi nyamubendura zibonanye, burya ni nyamucisha undi ku rugamba nibasira, ndamusiba ingangare ngahora imbere. Burya inkoni yanjye ni umuzo ni umuzira burimo, ntigira amashubi nkayo intobo, ntigira amapfundo nkayo mupyisi, ndayikubise ikivo gihinduka intabire, intambara y'ingoma bigirare. Ariko niya Rukaka, niya Rukariza, niya Ntaganda, niya Ntagorama, niya Nyamusigira, inyamufora niturengera aho rubaye, burya abasabihira twahamije igitaramo. Burya n'umusore twahuriye mu rya Rutanga, sinamutinya sinamuteteza, namukubise umwambi mu gasenda abageni ngo amaraso atembana n'amosozi, nkwice nkwirahire nije musarani wa mbere na ngabo, ikinimba kibera mu rugo rugari rw'umuryango, izuba rirega ababyeyi badashize amatsiko. Burya singenda kimwe n'iminsi, ahubwo ngenda kimwe n'inyamibwa, ntirwamurura birara rwa muco ngira inkubito. Ariko ndi umubaraka ufite imitanzi, ndi imfumfuru y'igatoyi, ndi indinga yameze ku rutare, ndi ingenge nkuru y'umuryango. Muragasazana amata ku ruhimbi. Mumukomere amashyi y'umutahira, munyemerere twakire. Ntabwo ndi umutarati ndimye. Mubasabihira ntabwo noninira rikandi, naho mubatwegesi noninira mugemanye kandi mutwararanga barabizi. Nyawuna abamukunda mwese mukome mu mashyi. Iyo ngeze nkahajya mpimbarwa, maze nkumva nosatura urusingi rikangi wanjye, ariko mutwaranga barabizi. Ayo mashini makeya nge mumuhaye mumwongera ndabizi. Ngewe ni marume kirahanze, ntabwo yo kurigwa n'ibisura n'agashahura nzubiyira. Burya ngewe nigeze nzinduka kare cyane, maze nzinduka mu gitondo, nzindukana n'akabasha mwene nyina wa Nkomati ye n'agapasi wabagafurebo. Nibwo nakihagara ku rugege ndayisumira bukinanyana, nuko nca ku ngabe z'abarutibika bankamira inka yo mu zambere ikomarukara, negukana kwa gafishi, nuko nca ku ngondo ziri gushoka za murigo umwe gaho zaratanze rubangurira. Ye nibwo nakigata indori, ye nsanga abantu baremye inama bari bicaranye na perefe, numva bari kwamagana amanyema, nubwo bari kwamagana abajura. Kabasha mwirirweho ndagiye, dore imvura wakiragowagowanye. Nuko njyana na gasekurume ca mu gahanda kajya mu rubaya, niroheza muri butimba, maze ndayisumira rumarandiga, kuko nari nzi kujanjabuka nk'ibyirutsi. Nuko izuba ryarashe ndungereye, ye cyakumbuka rimu ry'abayinyu, nirohanurwa ikibutu, sumirana mu byabaha, negukana mu mpira, maze ntera rwenge mu cyarusugira. Nuva amajwi zayahinduye ibisarasi, zari ziri kwaka inyana bukeye, nsanga abahungu bari uturiye amatura. Nuko ndayisanga rushaka ngoma muzayo, mbona itabihiye rubyirukana na mwene nyina ziri hamwe, ntiburya nyina zibyayisazanye inkuyo yayo. Muraje munkundira iyo nka nemasi, ndayikarinda abakikiririza impusi, ari inka ziherewe n'umusaza, maze umutazirambirwa aragumiriza, nuko barantanguranwa babugugwe. Ampara utabihira nagishuye sosaberi yampaye impaka barasi, nuko amazi nyambukana na muhizi, andi nyambukana na nkungu. Igihe nambutse rwa serera, ntubwo narebye ibirunga nageze Rwanda, tibayibaye abaciwe imyorogo. Itega neza rucyura mfizi, none bunisigaye ishoka ikabura utumasa. Umugaryo nicari yihura, maze ndabona nturana n'umuryango, niba mesha muzobaze marume nguyu turicaranye. Nuko aba marume kirahaze, bombi bacumbira ku ngaragari, niba mbesha muzombarize sokuru ni mugemanyi, kandi mu gihugu wanjye arabizi. Naho marume njya mukunda, burya umwanzi ukwangara agahumana. Reka mfungiraho ndashoje, mu batwege mfite umuturuka, ndi mwishywa w'inzovu ndaje, nta nubwo no kubitwa ibibano aha data ntiyokunda. Naho mubasabihire ndagashahura nzobera, izina ry'Imana ndakarubwira, keretse ntari umutabana bwite, burya mubasabihira twunganye bene maze gukumva. Tijyana inkubira akajwa ntindura imanzi bacuranga amajwi zarubonesha. Nguwo ruvuza cyuma rwa muhigi utagenze ubwonko rwa mutabani, ntamati ya shabedi sinjya nivuga amariburi ntabazagombye rugambiri, ndayikubiga faruta n'ejo nkubitana ingoga. Kuba intwari basharika isharuka mpunzi batijyana inkubira akajwa n'induru witanga barikana ishyanga rutagarukana n'abataramye, rwuza imbuzi guhunga ruhamanya rw'umuhungu ruhuta imyambi ibambiye ku ngabo, nitaba induru itarahogora nahari icya mu ngabo mpaka icyuye icyuma kimwivugiza hejuru, maze rugoma ndatunga mushingira buriya. Naho twahuriye yakobanye kandi yakongotse, impanga ndayigeze andi mahanga nyacamo inkoro, ndangurira niyereka aba bana ngo aratabarutse, nzambura akaniga rutishiye intambara y'ubukombe bwa mudahona. Ndininyisha urugamba ndindinda amahinika bifubi nkayivugira karenga nkayibwira kamara. Rwego rw'abagabo nitwa Rwogeza ndi rucogoza induru ivuze ndayikuba igafa rutaneka nkubitana ingoga. Ariko aba basabira mo kabyaramo naye inka zacu nazihinguye kuri rwose pe. Tagira ba nyina badadaye kwa marume nanjye ngiye. Ampaye koka kuko azi ko nkunda gukuka. Icyaga ndekera icyuma icyezi kikaba icyanjye icyo nibasiye ndagikora ngira nisumbe mu basore niyo abasore basobanuye ingenzi ndabanza. Umusore w'inkaka koko w'umuhigi w'umuhanga mu mihigo umukenya ntambara sintinya ntiwanogesheja n'umuco rudatatira leta y'ubumwe rutabihira umunyarwanda uretse ibyo kwiyogeza nsaniriza imvubu. Inkingi y'iwacu sinsarika n'abansarika ahubwo nsarikana n'abanga gufatanya burya ndi inkaka ndabyanga. Ninigigija ritikanga umuhindo ndi umunyegabo ukunda guhiga ingenge z'ahandi ndazigeruza ababaye intimba nkabasohokana inkaka simbyara ikimena. Burya nabonye ubutarana buzingiye mu butwege bubaye ingugu mu mubiri niho nigize umwigeme mu nkera. Abarana n'agakufi yebebye yabaye indurumu dufatanya inkera inkoko zirabika n'ingenge z'ahandi zatuyoberwe. Rwego rw'abagabo nitwa Rwogeza ndi umuntu wo kwamugema nyiza. Haleluya. Au revoir. Mpakoka nawe uzi ko nawe nkunda gukuka. Maze rero mwakabyarana. Ibintu ni byiza ni Yesu ariko uyu muzungu nawe ni mwiza.